Sema haleluya. Hari umuntu wakonje ifuraza bagaho cyangwa babandi bazabazana amakritike. Urakritikike. Yesu yaratsinze ku musaraba. Ari ku ngoma. Gahe curanga papa. Curangira Imana. Curangira Imana. Ucurange nkawe nawe uri mu bukwe bwawe. Mfate wacha.
Watu wake
Poti munini ni twafi ngo tugeririye kwigeze. Sinazi na yose ariko nazi. Tugira discipline natubira ngo duhagarare. Aruko yangoreza. Aruko yambwiye. Kera mfite amakuru. Imana ishimwe ko ntaramumenya. Zitwamenyane yanyongoreye aruko yambwiye. Yambwiye ngo umwanya uracyari wacu. Turakora ikintu gituma tutabangamira umuntu uwo ari we wese. Sema haleluya. Haleluya. Timutera abasaza icugazwa n'abakecuru mubareke bakomeze banezererwa kubera ko urugendo nakoze n'uyu mwana w'umukobwa ntazi izina ryiwe yitwa Makire ni rurerure ariko ababyeyi nibo bafite ibintu bikomeye mu mitima. Ntabwo bari kurebera mu madirisha amashimwe ahubwo bayicayemo. Sema haleluya. Kubera n'izo mpamvu ukimura ku mucuranzi ubundi nta muntu uzuyobora ubwato atari kureba iyo ari kurusha aba bakamerameni mwese byishimo ariko byishimo sinzi noneho ko byagenze tuzamurire ko turajirira mu muziki mfite uwumve kandi iryo pepo byishimo tuzi ko yaritsinze ryo gutanga umuziki urebe gukutugirira Kigihe cyawe wamba wibaje tukaza tukicara kuko wicara zo kugenda koma